Wow, ariko mfite mushiki wanjye z'ubwenge. Urindirije ugura igitanda? Ndumva muri kuzikanira. Reka cyisubire mu hoteli. Hano ntabwo uzi ko tugira intebe z'abashyitsi nk'aba. Ese hano hari tribine ku buryo hari intebe z'icyubahiro? Suko afashe inyama akayishyira mu ngoto yanjye. Ahubwo ndakubwira ko ndeba uri kurungurwa mu ntungu ni kwa ntiwambwiye ko yesa gushyira inyama mu muhogo. Ubundi kudarungurwa kandi abakobwa bose mungana bararungwe urabura iki? Karibu. Ivuga simbyumva urabutaje kuruka ahangaha nizishaka zikwice. Urutse amakoro wa kirunga? Ndutse hano inyuma y'intebe. Urutse? Inyuma y'intebe. Wa kidayimoni we dorundukiye mu biryo. Ubuse ibintu bicyunkoreye. Ubundi akabati kaba inyuma y'intebe. Wa kigoryo se ko nari mbihashyize ngo bihore, none dorubi urabundaje kabisa. Nubundi rero byahoze bifata ibiryo. Mbijya wabirutsemo wa musenzi. Sinakongereza. Njye nigeze nkusaba kunyongera nakubwiye ko bitamaze. Nese ubundi iyo bitaba bike ntabwo wari kuza ukabirya hano kumugaragara. Ariko sha, reka nkubaze. Ubundi uhora ugendagenda ahangaha. Hano hari ibiruhagira. Koma nduzi buri kanya ubigusirikira, hano hari ibiruhagira. Ni urukundo rwinshi nyine mba nabakunze nkaza kubasura. Wabahise ubugenzwa ninde? Ukareka kuvuga ngo ni urukundo. Ngenzwa ninde se ngende inzoka? Inzoka ko ari igendesha inda. Ngewe kandi nkaba mfite ibirenge. Ibirenge wavuze ngo ni amajanja. Utwo tunifu nifu twawe ngo ni amaguru. Ubwo nawe kandi wibara mu bafite amaguru. Inda ugira kuva igihe waririye ukiri umwana kugeza iki gihe ntabwo ukirya. Jya ufata ibiryo ntubijye kubitereka inyuma y'intebe ukabizana hano ukabirira hano habona. Ntabwo wari kuba ubaye umuntu w'umugabo. Uvuye muri iyi ugiye no muri iyi ngiyi uzi ko hari igihe uzajya uzagiye nka zihishe ukabura n'aho wicara kwa mugabo. Yakubutse ikintu nticyasazera ntabwo se sha. Ubundi reka nkubaze, ubundi ko numva meze gutya nayinyweye umunsi umwe, noneho nk'ubu ngubu abantu bazinywa buri munsi baba bameze gute? Utanduka hose ariko mwana we. Ntabwo sha wibagiye yuko ndi umukwe? Yo kukubera bufu wa mugabo. Wowe umva reka nkubwire, uzanagaruka ahangaha ibyo bintu nzabica. Gashira byo rero barakubeshya ngo ndumva naniwe byabanjwe. Umva ko bagira ngo iki ndebe ko wikura aho ngaho. Ako warasaze ubu se uramwa ngo ni ngo rero ko nikura ngaho nsinya ndyambye uko ndyama nako ndi bubyuke. Ego mese ugaragurika aho nyine ndebe kuzagaruka cyangwa wibagiye shako ndomukoma ajya ugura inzovu ati wibagiye ko nabaye mukabanga sha. Yaaa mfashe nka kwegura
Bye, Vasile, can you get this? Yes, I'll send you a new Kasha. Yeah! Wait, Uzongera! Wait, I'm getting to Shaka, Uzongera! I'm going to go to Shaka! I'm going to go to Shaka! I'm going to go to Shaka! Hanyuma se warambye ahita wongera usubira ubumwana nyumba ariko imana yabishatse sima nge rero ndabona ntazagushobora kuko ukoze mu bigambo neza neza ngambo arago zanshobora ubusa ngenda remereye nanonata naherutse kuryo umva rero ngiye ku isoko ugumanga ntugiraho ucaracara wi ukunze ni rero ikinyama kuba navuka nago ndazirya wabujijwe n'iki kuzirya abandi se kubazigurirwa n'ababyeyi kubazigurirwa n'ababyeyi babo njyewe nari mfite umubyeyi wo kuzigurirwa mwana ndabona ibyawe ntabizi ugumanga nturenga ndaje ngiye ku isoko Hanyuma se ryanjye ryo urarize ubaye iki se hehe ese ubigufashe none reka nze mushakire kumbona warupfuye mukanya mbonye nundi wamfa nawe ari kundirira mutamo kubyihorera akwarwana kumbona uzampaga kida zigura mati kugenda uzigura inyihaganyure byose bishireho